Nongeye kubaha ikaze kuri ya YouTube channel y'Abanyarwanda, ko iminsi kugenda ibagezaho amakuru menshi agiye atandukanye. Nk'uko mubibona hano imbere yanyu, murimo muragenda muhabona inkweto nyinshi zigiye zitandukanye kandi mu mabara atandukanye, ubwoko zaba izisanzwe, ishyashya, izo wabonye cyangwa se izo utarabona. Bityo impamvu turi aha nyine, tuba tugira ngo tubamenyeshe n'aho mwarangura, cyangwa se umuntu ushaka nko kuba wagura aho wazigura kandi ku giciro cyiza nk'uwiranguriye. Niba rero ukeneye inkweto imwe muri izi, cyangwa se ukeneye nko kuba warangura, ibyo byose birashoboka. Watwandikira kuri WhatsApp yacu, ubundi ukatwereka imwe mu nkweto, cyangwa se tukabasha kukwereka zimwe mu nkweto nyine ducuruza, cyangwa se n'izindi zose muri rusange, bityo ukaba wabasha guhitamo, ubundi tukakumenyesha aho wadusanga urangura, cyangwa se uko wabigenza kugira ngo nawe ubashe kuba wabona inkweto kandi ucuruze, cyangwa se ubashe kuba wazigura nawe ujye wambara. WhatsApp yacu ni 0721407458. Ndasubiramo, ni 0721407458. Ukatwandikira kuri WhatsApp, ubundi tukaganira, ukatubaza ibyo wifuza kuba watubaza byose, bityo tukabiguhera igisubizo, ukabasha kugira gute, ukabasha gushyira amatsiko buri ku nkweto n'igiciro cyayo, umuntu akakumenyesha, tukakumenyesha n'ibyo usabwa kugira ngo ube warangura, bityo nawe utangire ucuruze witeze imbere. Urabona harimo ubwoko bwinshi bw'inkweto: harimo ama Air Force, hakabamo ama Jordan, hakabamo ama Reebok, hakabamo, anyway, ni inkweto nyinshi cyane zigiye zitandukanye, hakabamo ama Cortez. Urumva ni inkweto nyinshi zitandukanye kandi zidahuje amabara, zigiye zitandukanye. Ubwo niba wifuza kuba warangura cyangwa se wacuruza, utwandikire nyine kuri WhatsApp twaguhaye, ariyo 0721407458. Turayisubiramo, ni 0721407458, bityo ubashe guhabwa ubusobanuro bwimbitse ku bibazo ugiye ufite bitandukanye, bityo nawe utangire ukore witeze imbere. Dukomeza kugushimira wowe muntu wakoze subscribe, ndetse nawe utarakora subscribe, tugushishikariza gukora subscribe kugira ngo ubashe kujya umenya byinshi bigiye bitandukanye tugomba kubagezaho. Nk'uko nyine mubyumva, muracyari kumwe na wa munyamakuru wanyu uri guca ibintu hirya no hino bigacika, ariwe Kevin. Ibindi Imana ijye iduhana umugisha, turabakunda cyane. Hasta la vista.